usigaranye amavuta ashwita nushaka wisiga ivu. Iyo Imana yavuze ngo shakwa urashakwa. Mwirirwa mwirushya kubera ikintu mwari mwagera ku ngingo y'ikibazo aho kiri. Umutambyi ahagarariye ijuru afite ububasha mu kanya gato kingi papa araza kuzibwira zikurekure. Je naje kugutegura nirihe tegeko ryagufatiye ahantu. Hari abantu benshi mugera ahantu imigisha yanyiri bakabwira ngo ntabwo wemerewe kuhakora kubera ko ntabwo bishoboka. Genda wongere ushaka ibingibi ugaruke. Musa n'abashagushikayo ariko mukimirirwa hasi imigisha yanyu. Iyo vizu ugiye kuyibona ntihabura ikosa bagushinja ugasubira inyuma. Iyo baye nk'ugiye gusama cyangwa ugasama indi hera kikavamo. Burya ni itegeko ry'umukurambere w'iwanyu uvuga ngo stop wiga nkandi. Ndakubwiye ko iwacu twiga uraminuza. Umuntu akajya koga azambara nk'ejo akagwa mu mazi. Ukibaza umuntu wiga university uzi koga yishwe n'amazi ate? Itegeko ry'iwabo ntiryemerera uwambara. Uyu rero yaratunze urutoki ku karere. Benshi mufite itegeko abari imbere. Ba anko banyu bagiye mu bapfumu, banyogosenge banyu bafite indembo. Ukabona ikintu cy'igikobwa kiraho ni cyiza ku buryo ari cyiza pe, ariko kuzakibaza ngo I love you bamureba nk'abareba. Umukobwa akambara inkweto ndende akagenda ari mu birere yidingisa agataha nta murebye. Noneho rimwe akarakara akambara inkweto ngufi nk'iz'abashinwa akajya agenda akashwe da. Gitondo kimwe akavuga ati sasa rero ndabambarira jeans iyo bita funga misuri, akajya agenda nk'uwo bagiye gufata amaraso ku buryo umureba wese. Ariko habe wajya ukabona umuturage w'iviri Cyangugu uraho utazi no gukaraba mu menyo, pasiteri rwose akamwerekana nk'umugeni. Ukavuga ariko Mana abandi bakoze iki? Hindukira urebe umuntu wabyaye kabiri gatatu wongere wirebe, urasanga umurusha uburanga inshuro 20. Ariko wibaze bamurebye bakunyuze he? We nta tegeko afite, ariko wowe ufite itegeko. Ujya kwashika bati stop, ujya gufata amafaranga menshi bati stop, ujya kwangajwa akazi deje akarwara umugongo ntazi hakaza umwungirije. Bajya kugusaba umunsi bateganyije gusaba mukuru wawe kwa data wanyu agapfa, ubukwe bakabwima. Muri iyo minsi akaba ikindi kintu. Munyemerere duce rino tegeko. Barakubwiye ngo nutura zakena, ubundi surakize. Ubu waje ugenza ibirenge nk'utera ibigori urakize. Urinda wambukira ahantu handitse ngo zebra crossing, wowe uri zebra. Ahantu inyamaswa zambukira ngo ngo nimuhagarare inyamaswa zigiye gutambuka. Uri inyamaswa se wowe? Ubundi zebra ninde muri mwebwe? Ahantu wambukira ufite amabara sura inyamaswa muhagarare. Wowe kibaza ngo ni uburenganzira bwawe, naho ni uburenganzira bw'inyamaswa. Zebra crossing. Ushobora kwakira amavuta ahindura amateka yawe, nawe ukazajya utegereza abambuka bakambuka. Ibyo ntabwo biko. None se uritwa inyamaswa kubera iki? Uri imparage. Zebra ni imparage. Mureke imparage zitambuka nkuko kugenza ibirenge. Ni turu di Rwanda surimo. Umva nazindutse kare nkujya gushaka indangamuntu. Ndagira ngo bamenyesha yuko nanjye Imana ya mahirwe yo guhagarara mu iteraniro umugaragu w'Imana Papa King ayoboye. Mumumera amashi meza cyane. Praise the Lord. Ariko namwe mujye mukoma amashi nk'abantu badafite imyenda. None se wowe no gukoma amashi ni ikibazo? You see? None rero bantu b'Imana, naje rwose ngo dusangire, ariko hanga hari ubuzima my friend, hari ibintu byiza cyane. Uziko uvuze ibintu numva ndapfuye neza. Ubundi ukomeza yindi minota vuze uti ariko turiya tuntu two kuvuga amazina na nomero z'indangamutwara naniye yewe. Ariko umunsi navuze kamwe isi zapfa, ni kamwe gusa, niko kamwe gusa ko nkeneye.
nkagira niyashaka nkamenya nk'indangamuntu yawe, narara mu mazi ashyushye nserebura. Uzi umuntu akerekwa ngo akerekwa na butike ucuruza. Nukuri Imana yateje abantu imbere, twebwe turabakera byaraducanze. N'ubuntu bw'Imana gusa tugenderaho, nta kundi. Mwana gira cya kompita scanner hatu zoom has hatu bakwita Philip News. Ndavuga se ibi bintu jewe nzagera kuri stage, mwansengeye nanjye Imana ikanzamuraho gatoya, byibuze akagiye ikintu cyahinduka. Ntacyo ubwo natwe turakora ibisigaye. Manika ikiganza cyawe uvuga uti mu izina rya Yesu, uvuga uti Imana ongera nanjye ungirire neza muri aya materaniro. Banyita Bishop Deo Niyonzima, ndi umupapa wubatse, mfite abana 3. Imfura yanjye ifite imyaka 16, uwanyuma afite 11 igana muri 12. Maze imyaka 30 mwivuga butumwa. Bamwe angaha mukiriye ibyatsi n'itaka twari twaratangiye. Hanyuma ndagira ngo aya manywa tuvuge gatoya, nimuvuge ngo amen. Ibintu rero muri bumfashe, sinkunda abantu baneka, sinkunda abantu banyirariraho. Nta bantu baza kumanywa mumeze neza. Ntabwo mwaza gusenga saa 5 saa 7 mumeze neza, mufite ibibazinduye. Munyemerere rero tugendane, ntimunyirarireho. Ningusaba amina uyimpereze, ubuse nunyima amina amafaranga y'uraza kuyampa. Intera ubwoba rero tugendane mu byakane. Koma ngukweje nguti babarira pasiteri wimutera ubwoba. Kandi nubona umuntu umuvugisha atavuga wimuke, kuko yagutera umwako. Amteri yagutera umukoshi muri aya manywa, kandi umukoshi w'amanywa urakatsindwa n'Uwiteka. Ariko hari abantu 74 Imana igiye kwambutsa ikiraro cy'ubuzima bwabo bakajya mu yindi level soon as possible. Bidatinze hari abantu Imana igiye kwambutsa. Ntawiza gusaba, ntawiza kwinginga ngo abisinyire, nta rwego ruza kubihesha uburenganzira. Hari abantu Imana gusiza kwitsa muri fuza, wewe Peter ndagusabira ngo ube muri abo ngabo bagiye kwambuka mu izina rya Yesu Kristo. You see, God can change the history in few minutes. Imana ishobora guhindura amateka mu gihe kingana urwara. Forget about abangaba birirwa badutunaguza baba. Imana ishobora guhindura amasegonda ubuzima bw'umuntu ikabahereza ikindi cyerekezo. Yewe rero unyitegereze neza, wambare apeti, kuko icyo wabuze nicyo nakuzaniye mu izina rya Yesu. You just be appetite, get appetite. Uri wano nawe mukama yebazibe tugende. Akira uvuze uzampari amavuta kujya umenya amazina y'abantu. Shaka ujye najya menya na y'abandi babitaga mukiri batoya. Gato gusa kabaye gusa nkakemera gato gusa. Kandi abantu baza guseka muri riteraniro murava hanga musanga ibyo mwasengeraga byamaze kugerayo mu izina rya Yesu. You just be ready for that. You see, listen. Ntabwo Imana ihamagara umuntu kuko hari uwabisabye. Ijuru riricara rikavuga ngo dukeneye bamwe mu bagabo n'abagore bwitwa 1 2 3. Mama wawe yabaroga, so wanyu yaba yaraciye ibintu kuri karitsiye, waba aravutse uri mugufu umeze nk'imbeba y'ifuku, baba bakwita amazina asa n'acuye igihe. Imana yaguhisemo iba yaguhisemo kandi irabikora. Now ubwo rero yakagira ugutera ubwoba. Imana iba mu ijuru nta wayikuregaho. Nimuvuge ngo iyo yahisemo kukuzamura nta wabihakanye. Hashkida
iyi badukanga ngo barize tubarusha no kuvuga. Zana umuntu ufite masters hano ntabwo ari bukore nk'ibyo nkora, arabishakisha mu murongo nge mbishakishe mu mwuka, baca hasi tugaca hejuru. Twagiye mpepera nimuvuga ngo abantu icyo barose kikabura, nazanye urufunguzo rwacu none ahangaha muri aya manywa. ejo bundi abari ryari umusibo ryari, ejo bundi abari ryari gato, urimo urabari imbere mbari inyuma, yarakuyobeye. Abantu bari ahangaha munsomere igitabo cya Yesaya 3:5. Ndashimira umwami uhagurutsa abapapa nk'aba Papa King akabaha amavuta. Uzugo mamasha ari mu mwenda ntacyo bifata, nushaka kuyakobe cyangwa urohehe. Ubu reka mabwire ikintu cyitwa Imana iyo yaguhamagaye iba yabirangije. Nahisi yaterana ntibabihindura kuko aho byakorewe nta numwe ugerayo. Ikintu Imana yadukoreye, abadufite ibirego ni benshi, abadufite imanza ni benshi, ariko Imana ntawe upfa kwisura uko yishakiye. Vivura gato vuga na bya byaha bagushinza bajya byutsa dosiye bagasanga ntibajyayo, bagapfira muri silent. Uriya turamuzi yabyaye muri quartier aramaze, noneho uzabyarire mu mujyi bivuze iki? Urongora gute umukobwa wabyayeho 3? Abo nibo beza kuko n'ubundi umushinga urakomeza. Kiriya gikobwa turakizi cyari indaya muri quartier. Yesu yaravuze ngo utarabikoze nafata ibuye, habura n'umwe. Ntabwo nge nari mpari, sinari nakavutse, ariko yaravuze ngo utarabikoze niwe wenyine wasigaye. Aravuga toke imanza zanyu mutahane nazo. Abazuba bari bazanye atabagushinja bari hehe, ati nanjye naherutse ubabaza habura n'umwe ugusubiza. Imana igiye kubaza abanzi bawe ikibazo kitaza kubera ngo igisubizo. Ikibazo ntabwo kiza kubera igisubizo, bizaza gutuma utambuka imbere yabo. Ariko se hagira umuntu uvuga ngo aya maze Imana ishira imeza imbere y'abanzi bawe. Hari abantu baza kurya abanzi bareba. The watchers will be your enemy. Abanzi bawe bagushungera kandi nimukajye murya mwihuse. Ndashaka ngo usengere uze kugura imodoka umwaka utari warangira, abanzi inkuru bazimenye, none abashikaho umanura ikirahure ugende nk'uri muri traffic jam, ugende gake. Ariko ababyakira baboneze cyangwa ntabwo babonetse. Aya ngaya yampigaga nge sinariyanze. Mwebwe rero mwaragowe muraturisha ashwida. Hari abandi bamarika baturisha kaze nanjye shaka uwo mpesha umugisha. Hari umuntu waririmbye neza akirasha gende wibereho. Ubwo rero umva sefa muri ibyo ngibyo. Usomera cya gitabo ati iki? Yesaya ngiye kuvuga ku mbaraga z'itegeko zabosha ubuzima bwawe. Hari abantu bagenda n'imbaraga z'itegeko, hari abantu bagenda n'imbaraga z'igitsuri. Yashika ahantu bakamubwira ngo go back please, it's not you, agasubira inyuma. Ati se ko nari ngiye kubifata, ati ko bari babyemeje. Icyo cyambwa ngo stop and go back, agasubizwa inyuma. Uyu munsi mbere y'uko mva hano turaca imbaraga z'itegeko ku buzima bwawe. Abavuga ngo ntabwo uzabigeraho, ndashaka twemeranye ko biri bihinduke. Nimunyitegereze mufite morali kuko ntacyo muri buntwari. Nazanye n'uwitwa Papa King aranshigikiye. Mwebwe rero wandeba nabi, wandeba buhoro, wandeba neza, ntacyo wabihinduraho.
wowe rero ihangane nk'umuti wa malaria twikomereze. Manika ikiganza uvuga ngo yes. Hari abantu bimiriwe ariko Imana yantumye kubazana hafi. Amen. Soma tugende. Yesaya ibice 35. Yego. Murongo wa mbere. Ubutayu ngo iki? Ariko ibyo bintu wowe none se warebye neza? Kanigire hafi. No, Yeremiya. Okay we. Ushaka kuba uri mukuri. Twagiye Yeremiya. Ni mukuri hano. Yeremiya 3:5. Umuntu uri hano warose inzozi zikaba zaranze gusohora, utangira useke muri 1/3 kuko ndumva umwuka ambwira ngo bigiye guhinduka. Soma bihore. Soma bihore. Ati iki? Ijambo ryaje kuri Yeremiya. Ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka. Yego. Ku ngoma ya Yehoyakimu. Twikomereze. Mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda riti. Ritiki. Jya mu muryango w'Abarekabu. Jya mu muryango w'Abarekabi. Uvugane nabo. Ubazane mu nzu y'Uwiteka. Ubazane mu nzu y'Uwiteka. Mu cyumba kimwe. Mu cyumba kimwe. Cyo muri yo maze ubahe vino banywe. Komeza. Nuko nzana na Yazaniya mwene Yeremiya. Yego. Mwene Habaziniya. Yego. Na bene se n'abahungu be bose n'umuryango wose w'Abarekabu. Komeza. Ati mbazana mu nzu y'Uwiteka mu cyumba cya bene Hanani mwene. Mbazana mu nzu y'Uwiteka. Twakomeje. Mwene Igidariya. Komeza bro. Umuntu w'Imana cyari gihereranye n'icyumba cy'ibikomangoma kiri hejuru y'icyumba cya Mesaya mwene Shalumu umunyagihe. Komeza bro. Komeza ntuhagarare. Ati iki? 5. Maze ntereka imbere y'abahungu b'umuryango. Ntereka. Now follow me. Ntereka. Now ndashaka kujya mu nkurikire. N'Imana yatanze order. Go and bring them. Give them something to drink. Kandi ubazane hano mu nzu y'Imana. Iyo Imana ihamagaye umuntu nka Papa King, haba hari abantu bagomba guhamagarwa kugira ngo Papa King abahereze ibyo bamuhaye gutanga. Ntabwo Imana ihamagara umuntu for nothing. Niyo mpamvu pastor ashobora kuba afite abantu bamukomokamo ibihumbi n'ibihumbagiza. Dore ukuntu atuje, dore ukuntu mwagandagaje. Ubu mwese mwavuye he? Kandi ushobora gusanga muri aba bantu bose bicaya nta na mwene wabo n'uyu urimo, ariko ubu mwese muri nyuma Papa King. Asifiwe. Hari appointment Imana itangira mu rusengero. Genda ubazane mu cyumba kimwe cyo hejuru. Nimuvuge ngo amen. Aha muri ni mu cyumba cyo hejuru. Amen. Aha muri ni mu cyumba cyo hejuru. Ndavuze ngo aha muri ni mu cyumba cyo hejuru. Ibihavugirwa n'ibyo hejuru. Ibigiye kwakorerwa n'ibyo hejuru. Imana igiye kukuzamura ituye hejuru. Amateka yawe azaba hejuru. Ababyakira ni mu bitware mu izina rya Yesu Kristo. Mu cyumba cyo hejuru. Nurangiza ubabwire ngo nimwakire iby'Imana impaye. Wakomeje? Maze ntereka imbere y'abahungu b'umuryango w'Abarekabu ibicuma. Aha mbashira imbere ibyo bagomba kwiyakiriza. Byuzuyemo vino hamwe n'ibikombe. Yego. Ndababwira nti nimunywe vino. Komeza. Ariko barahakana bati. Ariko baramakanira. Ndagira ngo hanga muhakurikire neza cyane. Imana yababonye ko bababaye, ibona ko bakubiswe, ibona ko batagira imirimo, ibona ko bafite inzobe ariko batagira inshako, ibona ko badefiriza ariko habuze n'ubashimira ko bambaye neza. Rero sasa nsanga bari abasivili ubikize mu rusengero mbabwire nyuze muri pasiteri. Asifiwe. Namwe mukiba uriyemera wa defirije indefirizo 13,000 ariko nta n'umuntu ukubwira ngo you are so smart.
umusatsi urongera ugasoza ukavunika ugacika intege ugakunyuka nk'umurwayi wa kwashako ntacyo ugezeho, ugasiga inzara zigacikamo kabiri nta ukubwira ngo I love you so, ukambara mini ujya ngo ukubwira ngo ufite amaguru meza, ukicwa n'imbeho ukambara pantaro, ugakuramo ipantaro ukavuga uti noneho nzambara icyo bita banamisuri, ukabanamisuri ugataha ucumbagira nk'arwaye imvunja, hakabura nushimira icyo wakoze, ukavuga uti noneho nzasuka menshi, ukicara imbere y'abadamu batatu bakakudoda inyabwinshi ugataha wanyubabaye umutwe, unywa ibiti by'umunini, unywa ibinini by'umutwe, ugasoza nawe ukubwiye ngo ndumva naguporoposa. Ndagira ngo ngutangire itegeko ry'Imana rizagucisha imbere y'abanzi bawe, winjira ahantu ibyo byose bitakugejejeho. Tuvuga ati noneho rero ngiye kogosha umusatsi. Muzabareba abadamu bamaze kwiyanga, areba nk'imfizi y'inkunguzi, agakuraho agasigaza agasatsi nk'akabasore, akigira umurakari. Buriya babyita self defense, ni umwuka wo kwihagararaho. After so many failures, so nta nubwo agisimayiringa, kuko igihe yatangiye simayiro ntacyo byamumariye. None akareba nk'ujya gutera akabumbu, akagabanya ijisho rimwe agafungura irindi, ukibaza se ni Drogba ugiye gutera igitego. Ariko muri aya mavuta hari amateka mashya agiye kwandikwa, hari amateka mashya agiye kwandikwa, kuko hari ibintu nka bibiri. Iyo Imana igiye guhindura umuntu igomba kugira uyihamagara kugira ngo imukoreshe. Mwebwe rero byarabacanze, aho kugira ngo muhure n'Imana mwirirwa muzamuka za Kanyarira ngo kizabonwa igihe mwagishakiye icyo kinyintagazi kitaboneka ni igiki. Bamwe mukajya mu myobo, hari abasore b'abahanuzi bazi guhuma nk'ifuku mu mwobo, bati koi ngo iravuze, ukavayo uzi ngo bizabashwida. Aya manywa naje nk'umuhanuzi w'Imana, aho ryari byarazambi mu cyumba cyo hejuru, ariko Mana yanjye ninde wavuga ngo hereza mwana icyo bita high five, mubwire ngo akira ubuzima mu izina rya Yesu. Aba barekabi bari bafite ikibazo, aba barekabi basoze gatoya, baramuga ngo ntacyo tunywa, ariko barahakana bati ntituyinywa, ntabwo tuyinywa, kuko Yonadabu mwene Rekabu, aho hantu muhumbe neza cyane, sogokuruza wacu yego yaradutegetse ati nimuzanywe vino. Aha sasa genda gake Mr. Pastor, please go slowly. Hallelujah. Niyo mpamvu muganga kwandikira ngo mu byo ugomba kunywa amata ntarimo, mu byo ugomba kurya inyama ntizirimo, ibintu byitwa isukari forget about, ibintu byitwa iby'amavuta forget about. None ugasigara urya usa n'intare yashobewe, ukarisha isahani yawe ni ibyatsi. Ayo mavuta nyene ko tuyahindura mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Iby'Imana yaguhaye babishizeho itegeko. Abantu ni mucyambara, ntabwo mucyumva ubuzima ko bushoboka, ngo muganga ngo yarambwi ngo ninywa amata ngo nza develop. Iyo develop, which kind of development are you going to develop? Amata ngo ndwara ubuheri. Niyo mpamvu muvuga nabi. Abantu bose batanywa amata bahorana imijinya indashira. Ndabasabira amata ya Mwuka Wera muri aya manywa mu izina ryose muyatahane. Marika ikiganza, hari amafaranga agiye kuza mu kiganza cy'umuntu ahangaha, wamaritse ku kiganza we rekeraho. Atici ntimuzanywe vino, yego, ari mwe cyangwa abana banyu, yego, iteka ryose. Kandi ntimuzubake n'amazu, aho buharetse. Umva sasa umwuka w'ubukode, iriyo niyo soko y'abantu kumara imyaka 40 batari bubaka aho batuye. Nitegeko ry'igisokuru. Kandi ntimuzubake n'amazu. Ariko aho dutangirira mwabyibutse, n'Imana itegetse ngo bazanwe muri church imbere ya pastor
kwa Yeremaya abahanuriye abahereza ibyo kunywa, ariko baravuga ati amusore dufite irindi sezerano tugenderaho. Ubwira iyo Mana yuko sogokuruza wacu yadutegetse ngo ntimuzanywe vino, ntimuzarye, ntimuzubake, tuhamagaye abantu bakodesha hano mwavuze induru kuko imyuka bukode ndimo ndayireba ku mitwe. Ninde ukubuza kubaka? Kw'Imana iguhamagara kuza mu nzu y'Imana hari umuhanuzi, ninde wundi ufite imbaraga zikubuza kubaka? Komeza hepfo. Ntimuzabibe imbuto, ntimuzabibe, ntimuzabibe. Mukanya bavuze gutura, nabonaga nk'abantu babwiye ngo tanga amaraso yawe, kandi nabwo bitwaje senkisi ajya ngo bagiye gushingura umuntu. Ninde ukubuza kwishimira guhereza Imana yawe? Tegeko ry'igisokuru. Ntimuzabibe kuko Satani azi ngo ubiba arasarura. amen. Ubuse noneho barabihinduye. Umwana umwe aradushekeje ati batwise abateka mutwe, ati nigeze guteka umutwe w'ihene, ati mu by'ukuri badututse nabi, ati nta kiriho, ati nta nyama kuko umutwe ugizwe n'imitsi n'amagufa, ati nubwo wawuteka ati ntacyo wawukuraho. Abantu hano hanze barahishurirwa, ati bagwaye igihano ugateka umutwe, ati ntacyo wakuraho na busa, ati ari isupu ntiriho, ni amatwi, ni amaso, ni amenyo, ni imitsi, urabyumva cyane, ni igihanga. Habe Imana igukize guteka ibitari hagasi quelque chose. Yuse ukira aho ngaho ati iki? Ntimuzabibe imbuto, aha zana umwuka w'ubukode, habe no gutera inzabibu cyangwa kuzigira. Wabibonye sasa? Nta kubiba, nta no gutera imbuto cyangwa nta no kugira amafamu, ahubwo umva sasa icyo umuvumo uzana, ahubwo muzaba mu mahema iminsi yose. Ejo bundi nyiramazu yabwiye abapangayi be ati saa 3 zibura, ati ntimuze kwikanga, ati hari bene wacu b'abashitsi baza ko bacamo bareba uko amazu ateye. Abarabaze amazu baza ko bacunga ryari, noneho abantu barabategeza abashitsi bajye kumva umushitsi wa mbere inyawo ipusi ya mbere iratambuka, bose barasohoka barakanura. Nanone kandi imbwa iraza kumanywa. Imana igukiza amahema ya bene data irimo n'abapusi. Imagine kuguteguza ngo wihangana abashitsi bene amazu, uzi ngo n'abantu defire ya pusi na mbwa, defire ya pusi. Imana yifuza ko abantu bubaka bakava mu bukode. Amen. Akira ayo mavuta mu izina rya Yesu w'Inazareti. Imana yifuza ko abantu bubaka bakava mu mahema. Amahema ni temporary structure, na ahantu ho kuba hagahe gato. Abantu benshi rero hano muri mu buzima, muri mu mwuka wa temporary fiancé and fiancée, temporary marriage. Nubu tuvugana ufite umuroya uri mu kwiga dosiye, temporary job, amezi 3 nasira tuzakongera, temporary relationship. Umusore wawe ahinduka nk'igicuco mu kane, saa 4 abameze neza, saa 10 abakubwira ngo ndi mu nama. Ndagusabira amavuta gufungurira ibyawe mu izina rya Yesu Kristo muri aya manywa. Uwo mwuka wa temporary, everything is temporary. Aha, komeza hepfo turashosha. Atiki muzaba mu mahema iminsi yose muzaba muriho, yego, kugira ngo mumare iminsi myinshi mu gihugu mwimukiyemo. Muzitegereze murebe abantu barama kwisi n'abakene.
si ubuntu bw'Imana butuma barama, ni iminsi myinshi bari mu mibabaro. Ariko igisubizo ahantu twahereye twabonye ngo ni inzu y'Imana itanga itegeko. Haleluya. Munyemerere ntanga itegeko muri aya manywa mu izina rya Yesu. Hagire umuntu w'Imana ubohoka, hagire umuntu w'Imana uhura n'umugisha. Ariko se wazamuye ku kiganza nkabana niba byemera neza, itegeko risimbura itegeko. Itegeko akanyerezo, agakwego, akadomo, iyo ridakora neza baricara mu nteko bakavuga ngo iri tegeko nomero 5 akanyerezo n'agakwego risimbuwe n'itegeko. Nzanye itegeko risimbura irindi ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Niba bara ariko se reka mbabaze ikibazo. Do you know, uzi ko so wawe wapfuye akigutegeka? Nukuri. Uzi ko mama wawe wapfuye akigutegeka? Uzi ko yabengaga ari ku kibenga kandi itegeko ry'abana b'imyaka 18 riri hafi gusinywa? Ugiye ku isoko rya Mercedes Benz kandi wowe uri Toyota, imihanda ari ibitaka, uri kubuzibunyo, ufite ikibazo. Ugiye kurushanwa n'abafite suspension ziri big, akana k'imyaka 19-20 kakwambara minise ugakoramo, wowe uruhu rwawe rwatangiye kwizinga ureba nk'umurashi. Imana igucishaho hakiri kare, itegeko ritari ryasinywa. Imana ikwambutse abanyembaraga batari bahagera, witeka gusimbutse akwiziza ahantu. Umuntu witeguye gusimbuka rene navuga ngo uziko Imana yakwambutsa hakiri kare, uziko Imana yategeka immediately, uziko igitangaza cy'Imana gishushe nk'ichipusi, uziko Imana isho kwambutsa, uziko Imana isho gutegeka ibintu bikihuta vuba, uziko Imana ishobora kugira ikintu ikora mu buryo bwihuse. Ariko naboza abaturage barahanga, uziko Imana isho gukora akantu. Ninde muntu bavuga ngo rimwe nari nshonje mu mujyi wa Nairobi, inzara yankubise, turi muri covid, nje kuri televiziyo mbwira abantu ni whatever you need, my God can answer it. Bagiye kunzana banzana umwana utarora, ndavuga ndapfuye Yesu we. Umudamu arambwira ngo I was following the TV. After all, I saw you saying if you have a need, which is so I have brought to my kid here, I need that lady to see. Arambaza, Pastor, can you do it with your God? Ndambwira yes. Ariko mbaza mwuka turagakora cyangwa uransiga jenyine? Kuko nari mfite inzara, narayembashije Imana, ogenda kumpemere oba wabivudeko, urame byo kurya cyangwa nta kigenda, cyangwa ntabwo ntabara. Imana yakigira amasikiyo, irema amatwi nayo ifite amatwi, irema amaso ifite amaso. Wayihaye amina ko ntacyo byagutwara mwizerage. Irema amatwi irumva. Umwana w'umudamu arambwira ati Pastor, I want to see. Nari maze iminsi nangiye university, none abruptly I find myself blind. Ndambwira don't worry. Ndambaza urota iki mwijoro? Ndota sogokuru ambwira ngo ugomba guhuma. Ndavuga ni urota sogokuru nongeye nariye dewo. Mbaza umudamu nti ufite ituro ryo gushima Uwiteka kuko Imana bigiye gukora? Arambaza atangahe? Ni 30. Ati ndaguha 15 namara kurora ayandi nzaguhesha. Ndavuga nti ndapfuye, ibintu birimo avance, ibintu byajemo avance. Agira umuntu mpepera muvuga ngo sasa nari mfite ikibazo, ngomba kurya ariko nakoze performance. Aba bababesha ngo bafite amavuta, mutegereze muri performance. Nihagira ikigaragara cyakura inapatikana. Mbwira Imana ni mwuka wera, ndakwingize ntusebye, uzansebye ubundi ariko so uyu munsi. Twari babiri muri office, mfata ku matwi amene ku maso y'umwana, ndavuga se mvuge ngo mu izina rya Yesu, mvuge ngo mu izina rya Yesu, mpamagaye ry'Imana yo mu ijuru. Ariko ikintu kirambwira ngo no, you are anointed enough, command the spirit of pride. Ndavuga ni kama mbaya mamfu. Ndavuga ni wa mwuka ukutareba we. Umwana ati we don't touch me, ambitushi. Ndavuga ubwo nkubise urusha abanabazi munongeye nari. Nimuvuga ngo akana ngabita power ko kanya karareba. Mwebwe ntabwo abanyamahanga mubazi, bari so speedy, bari so quick, ntabwo bakomeza ibintu. Ubu bamwe murimo muratubara ikisi, umugisha dufite urahagije. Abangaba na yarashaka ko nihanaguza, acira niba ushaka, acira ibibyo yambiguhereza.
bika shira mu ishakoshi. Komera Yesu amashyi cyangwa ubyihorere. Praise the Lord. Twagiye arangije mwe murabyita ibyuya, ibira ntabwo ari ibyuya, amavuta ntabwo mwebwe mubizi, muzamenya bwakeye. Twakomeje arangije arambwira ati wati mukobwa urareba? Ati ndareba. Ati urareba pastor? Ati ndamureba. Itegeko rikuriho iyo ugiye gufata rirakubuza. Itegeko rikuriho rihora rikwibutsa icyaha wakoze. Itegeko rikuriho iyo utari warica ntiwaryigaranzura. Nigeze kujya rimwe kwa perezida witwaga Bizimungu icyo gihe, urabyumva? Mpura na bariyeri ya mbere baturajya he ntihariye, kumba ntungura urutoki ni kwa perezida. Bati are you okay? Ni yes. Mbona barateranya ari nka 10 baturajya he ntihariye. Barongera bahamagarana abandi bati atari uyu mugabo mwamaje haje. Ariko nkavuga aba bantu ko bambaza kenshi kandi basimburana, kumbaho ntungura urutoki ntiyatunga urutoki. Ndimo ndahangana n'itegeko ribuza ngo simamisha every human being. Babaza muri protocol bakumva nta mushyitsi uhari, bati hari uvuze ngo urajya he? Ndajya hariya. Bavuga ati shamuci kiboko bagukubitiye umugabo, nariye kiboko nk'izi nzukira. Noneho bamara kumwita bakambaza abaturage kandi je nari innocent, ariko disi nayo byo baturage ntiyari yarega ni muri ari amazi no bandange. Ubwo ntungura urutoki ni kwa Bizimungu, bati mwongere muryamishishano. Yes, nari ibiboka amasaha agera muri 4. Noneho ngeze aho babona simpindura statement, barabazanya atari ko mwamubashije neza akashobora kubarengana. Batuba mu Rwanda ntimaze amezi 6 mpageze. Bati so ashakaga ni hari umwana twiganye utuye hariya hirya. Bati he ni hariya. Jewe numva kandi mukuri kumba ntungura urutoki ni mu Rugwiro. Itegeko ryaransekuye ryongera ransekura. Umusirikare umwe wari muri bo ufite inyenyeri 3 amfata ukuboko ati mbabarira umbwire ahantu tungura urutoki rero ni kwa perezida ntiye. Ariko ubwo ndikanga nari ikiboko zitabarwa. Ubu hano hari abantu bagenda hejuru y'amategeko, bariye za kiboko zitabarwa. Ariko muri aya manywa hari amavuta yafande agomba gukura ahantu wari warananirije. Dusimbukire gatoya aha niho ngiye gusoreza uyu murongo nkwereke ukuntu ushobora coverapinga cyangwa se gusimbuka itegeko. 2:6. This is 26 John, Matayo 26:1. Twagiye ukajya mukahinduranya amavuta ashwita nushaka wisiga ivu. Iyi Imana avuze ngo shakwa urashakwa. Mwirirwa mwirusha kubera ikintu mwari mwagera ku ngingo y'ikibazo aho kiri. Umutambyi ahagarariye ijuru afite ububasha mu kanya gato King Papa araza kuzibwira zikurekure. Je naje kugutegura nirihe tegeko ryagufatiye ahantu. Hari abantu benshi mugera ahantu imigisha yanyiri bakabwira ngo ntabwo wemerewe kuhakora kubera ko ntabwo bishoboka. Genda wongere ushaka ibingibi ugaruke. Musa n'abashagushikayo ariko mukimirirwa hasi imigisha yanyu. Iyo vizu ugiye kuyibona ntihabura ikosa bagushinja ugasubira inyuma. Iyo baye nkugiye gusama cyangwa ugasama indihera kikavamo. Burya ni itegeko ry'umukurambere wiwanyu uvuga ngo stop wiga nkandi. Ninde yakubwiye ko iwacu twiga uraminuza? Umuntu akajya koga azambara nk'ejo akagwa mu mazi. Ukibaza umuntu wiga university uzi koga yishwe n'amazi ate? Itegeko ry'iwabo ntiryemerera uwambara. Uyu rero yaratunze urutoki ku karere. Benshi mufite itegeko abari imbere. Ba anko banyu bagiye mu bapfumu, banyogosenge banyu bafite indembo. Ukabona ikintu cy'igikobwa kiraho ni cyiza ku buryo ari cyiza pe, ariko kuzakibaza ngo I love you bamureba nk'abareba. Umukobwa akambara inkweto ndende akagenda ari mu birere yidingisa agataha nta murebye. Noneho rimwe akarakara akambara inkweto ngufi nk'iza abashinwa akajya agenda atashwe da. Gitondo kimwe akavuga ati sasa rero ndabambarira jeans iyo bita funga misuri, akajya agenda nk'uwo bagiye gufata amaraso ku buryo umureba wese. Ariko habe
wajya ukabona umuturage wiviriye icyangugu uri aho utazi no gukaraba mu menyo, pasiteri rwose akamwerekana nk'umugeni, ukavuga ariko mana abandi bakoze iki? Hindukira urebe umuntu wabyaye kabiri gatatu, wongere wirebe, urasanga umurusha uburanga inshuro 20. Ariko wibaze bamurebye bakunyuze hehe? We nta tegeko afite, ariko wowe ufite itegeko. Ujya kwashika bati stop, ujya gufata amafaranga menshi bati stop, ujya kwangajwa akazi deje akarwara umugongo naze hakaza umwungirije, bajya kugusaba umunsi bateganyije gusaba mukuru wawe kwa data wanyu agapfa, ubukwe bakabwima. Muri iyo minsi akaba ikindi kintu, munyemerere duce rino tegeko. Ninde muntu wumva hari itegeko rimuriho? Aba barekabi Imana yabagira imbabazi, iravuga iti ndashaka kuganira nabo, mbanze mbakize igihunga, mbegereze imeza, babanze bamwe ku kaji tuganire, mbatware mu cyumba cyo hejuru, mbegereze ibikomangoma hafi y'abatambyi, mpindura amateka yabo. Basanga bafite umuntu bakuriye, aravuga ati aba bose bagenda munsi y'itegeko rya sogokuruza kandi basinye kuzaryubahiriza. Munyemere duce itegeko. Aya manywa dushobora guca itegeko. Barakubwiye ngo nutura uzakena, ubundi surakize. Ubu waje ugenza ibirenge nk'utera ibigori urakize. Urinda wambukira ahantu handitse ngo zebra crossing, wowe uri zebra. Ahantu inyamaswa zambukira ngo ngo nimuhagarare inyamaswa zigiye gutambuka, uri inyamaswa se wowe? Ubundi zebra ninde muri mwebwe? Ahantu wambukira ufite amabara sura inyamaswa, muhagarare. Wowe kibaza ngo ni uburenganzira bwawe, naho ni uburenganzira bw'inyamaswa. Zebra crossing. Ushobora kwakira amavuta ahindura amateka yawe, nawe ukazajya utegereza abambuka bakambuka. Ibyo ntabwo biko. None se uritwa inyamaswa kubera iki? Uri imparage. Zebra ni imparage. Mureke imparage zitambuka nkuko kugenza ibirenge. Ni turu di Rwanda surimo muri aya mavuta. Ushobora guhabwa akazi mu myaka 3 kabwozi yawe mu mbaraga z'umwuka we. Niba utavuga amen akomeza ugenda nka zebra, hadose twakugenza gute? Hakuri twakugenza. None se umuhanuzi avuga abantu ntibakira. Marika ikiganza cyawe. Shakata pass. Oh glory to God. Marika ikiganza buguti ndagushimira mwuka wera w'Imana. Tukiraho shigaje iminota 10. Umudamu mwabonye ko ubusambanyi aranabureka, ariko izina ry'ubusambanyi ryanga kumuvaho. Baravuga ati the prostitute she's coming now. Aravuga ati oya ntabwo nzava, icyo kintu ntabwo kizandekura. Ngo yigira inama aricara, aravuga ati rero Yesu arakiza impumyi, agashyiza ababaye, agashyiza ababembe, genda umusambanyi by professional, njyamaye n'abagabo 100 ariko sinakize. Bampejana hari uwo munsi, bakama 50 hari uwo munsi, kandi umukiza arimo aratambuka. Atambutse hari icyo nakoze aho ntabwo yankiza kino kize na kibi. Nimuvuge ngo amen. Ngo aricara, ngo yigira inama, ngo afaka icupa ry'amavuta ry'agaciro. Ngo arangira avuga ati ikibazo nza kugira n'aba protokoli ba Yesu, biriya bigabo bituzura umwuka biraza kunyimira. Ngo ariko aravuga ati ntacyo, yewe ndaza gukora agashya. Erega ndimo ndasoma ibyo wagasomye, genda aza gukora agashya. Ndagenda mucunge, nanshikaho ndikubite hasi. Afata icupa ry'amavuta y'agaciro ararifata, aravuga ati ndabizi riraza guhumura. Niryahumura abanyamashyari sindi bakire, ariko bavuge nagikoze, bavuge nakoze igikorwa, bavuge nakoze agatebe. Ninde wa muntu wavuga ngo bavuge hari icyo nakoze? Burya abanyamashyari no mu banyamwuka babamo. Bavuge nagikoze, kuko ukora wese azagororerwa. Amen. Bavuge namusize ngo umugore aromboka. Iyo ni Matayo 26 verse 1. Umugore aromboka. Yomboka iki? Icupa ry'amavuta y'agaciro. Ntimushobora guhindura ubuzima bwanyu mukigera ku by'agaciro mukigengesera. You cannot change your destiny. Igihe ushika ku by'agaciro ukareba nk'ureba agacuramo, stay there and you will still stay there. Amen. Ukigera ku by'agaciro ugacika intege, leave it and go home.
icyabaha ngo mujye Bugande mureba abasazi. Umugabo umwe baravuze bati mureke dutanga amafaranga twubaka inyubako y'Imana, bose bakajya bareba pasiteri gutya. Umugabo umwe afata ijambo ati nshakira engineer umpereze budget nubake inzu y'Imana, aba bazubake wese ko nubundi banze kuvuga, banze guhagurutsa amaboko. Aravuga ati sinshaka umuntu numwe uzigera afasha kubaka inzu y'Imana. Umugabo umwe aragenda agurisha inka ze 80 yubaka urusengero, ari umwe ararurangiza. Atabana beiru ati muzubake wese niba kwiye. Baravuga Imana nkaho babatuse kuri ba mama wanyu. Ati urabona ngo ukuntu pasiteri mu mureka akavuga ibyo babikabira, afata inka arazitanga, ati ruhanga campaign anaza kuzimbira ruhanga nyumba ya Katonda, yubaka inzu y'Imana ari umuntu umwe. Aranje baravuga ngo umwibona uzi icyo gukora sabaho. Umunsi uzigera utitira kuguhindura amateka yawe, stay there mu mahema. Uje wimuka mu mazu banditseho towa, nayo uzajya ni iminsi isigaye nayo bakavuga ngo towa. Bakakwimura muri Barinyahe ukajya muri Bitumahe, aho naho uzahava kuko ayo mazu yose ntabwo akwiye. Urashakisha ibijyanye n'urwego uriho, ariko shakisha uburyo wava muri ubwo buzima, wishakisha urwego uriho. None se niba bagukuye Kacyiru ukajya Kinamba, na Kinamba hafitwe na gahunda, you are still have a problem. Your struggle is too long. Ikintu ugomba gukora, see how you can change your status. Nahindurane ubuzima bwanjye, nahindurane imisengere yanjye. Imana yareba ikingwa inyumve. Umugore avuga ati genda umusambanyi ndanabizi, avayo. Avuga ati Yesu, jewe hari akantu nagendanye nako, ariko nabwo baca hasi. Nutegereza gukora abandi bakoze ntacyo uzigera ukora. Uzi impamvu? Amajwi yonyine abavugira hano. Madamu wanjye arambwiye ati ntidushobora guhindura ubuzima bwacu niba abandi batanga tudatanga. Nemaze ko nta mafaranga dufite. Ati bitekerezeho. Turagenda dufata saro, dufata televiziyo, dufata ibintu byose turakubura. Twamaze amezi 6 twicara ku birago. Abashitsi batubwira ngo adusure turi mu mwuka. Bya wapi? Umwuka waheheze ko twari mu mwotsi. Turabifata tubiha umuntu, turabimuha. Ari umucacu akajya areba televiziyo, akareba za CD, twe tugisigara mu kizima. Icyo gihe nazataki ntabwo zazi hari mu bwinshi. Turakomeza turanonagira. Ameza 6 ashize. Munsi mu madamu arambwira ngo ntacyo maze. Wari wabona pasiteri ukoreye Imana imyaka 10 atagira ahantu hangana nawe se handitse amazina ye. Ndavuga ni nanjye uyu munsi ntabwo nkuraza urarara wenyine. Ndazamuka njya kubaza Imana. Ni Imana wa mugore wamaye yanyuriye. Nimuvuga ngo ibyo yavugaga byari ukuri, kongeyeho ukuri, ariko ntabwo nari mfite icyo gukora. Arambaza ati which kind of God are you serving? Ntufite hakubakwa wese muzi kuningana do 1 2 izo nazo ni ziri big 1.5 handitsweho deo niyo nzima bamugereranyije na metero 2 n'igice zakubakwaho wese. Yarabivuze mbyumvira mu mutima. Ndagenda mbwira Imana, ni uretse umugore wanjye nubwo yanyendereje, ubundi wowe wananiwe kumpa ahantu hakubakwa wese. Mu minsi 2 3 ngiri ku rusengero akamamagara, uraza kurya cyangwa ntabwo uza? Ntabwo nza. Hamayo ubundi so baryaga ngo bigenda biti, nta kibazo. Yari yarambiwe. Yari yarambiwe kuba mu mahema. Ku munsi wa 3 mu gitondo nakira telefone, numva gacecuru kamakarambwe, Pastor Deo uri hehe? Ndi ku rusengero. Ku rusengero amasaha 12 ni urahakora iki? Ubwo se namahoro we n'umugore? Ntabwo ari amahoro. Aranseka. Ubwo atari amahoro rero ngwino mfate. Nari mfite akamodoka. Nari maze ko umukecuru unwaye he? Nta mwanya mfite yo kurukana imizima, hatava mu mezemo tugende. Aranshorera. Arantwara. Ese mukecuru turajya he? Ati wowe shira amavuta tugende. Arantwara. Arongera arantwara. Arongera arantwara. Arongera arantwara. Imana gutume haba gutwara. Baza sawombe. Uko yantwaraga. Mutima ukibaza arantwara he? Wibuke ko kandi uyu ni wa undi twahesheje umugisha. Tutazi ko
azamukoresha. Antwara ku gasozi arambwira ati guhera hano ati kugenda nimuvuga ngo guhera aha kugenda ukongera ukagenda. Wibuke ko ndabaswa ahangana na wese none baguhaye ahangana baratsasa shagenda guhera tukagenda. Imana ishimwe ko uyu mugabo arahazi, uyu mugabo arahazi. Umukecuru anyihera ubutaka bupima hegitari 1.5 mu buhagarike. Arambwira ati abana banjye 7 bose bagiye kugusinyira. Abana bose baraza barasinya. Nanjye umunsi wakurikiye mbwira madamu njya mu modoka tugende. Atunguye nejya hangaha duye niyo bagukoye. Nanjye navuga ni guhera Imana iguhereza bagutwara guhera ndangije umuzimu mwicannyo. Ndagenda muri covid zingazinga ikigonyi nyiterekamo. Ako gasozi ngatuyeho jyenyine, abandi bari hakurya. Ku ruhande rwanjye niho hari amapariseri menshi, babyumva cyane. Ahandi bajya bahatura bamwe afite kamwe tubiri. Iwanjye ni guhera. Ayo niyo mavuta nashaka ko Imana ikumanurira guhera. Wakira umugabane utarimo compromise. Kuva icyo gihe ubu tuvugana aho hantu akabanza 15 kuri 20 kageze kuri miliyoni 8. Kandi ubwo wibuke ko aho mfite harangana no guhera. Wowe jya ukomeza wigirira imbabazi ntawe uzaze kugirira. Fata ku mavuta ya Yesu. Umugore afata agacupa aravuga ati nta nubwo nsuka ndakamena. Bibiliya avuga ngo amena icupa, ngo amena umukondo w'amavuta, ngo impumuro yatama ngo abantu bose baravuga ati ya abanyamafaranga baraha bazi kubara bati why akoze mistake. Aya mavuta iyo tuyashira ku isoko yari kuvamo amafaranga menshi aza boostinga projet y'amashuri kwa jina la Yesu. Yesu aravuga ati kwenda kure nije projet ya mbere. Nimuvuge ngo amen. Ati cyuyu mugore akoze, ati cyuyu mugore akoze, ati cyuyu mugore ariko mwamubona base, ati cyuyu mugore akoze kizirukwa, ati cyuyu mugore akoze uratse kuzuga kwa mamashi no kwicarira intebe n'iki wakoze cyakwibuka urusengero rw'Imana. Icyo uyu mugore akoze aho ubutumwa bwiza buzagera kizajya gite kizibukwa.